aya boss filime The Yukon is a dangerous place. muri Yukon ni ahantu habi cyane pe Never know what's coming. buriya ntabwo uzi ngo ni iki kigiye kuza ya I came up here because impamvu naje hano ni ukubera be ko around anyone. nta muntu nashakaga kuba ndi kumwe nawe muzehe Harrison Ford Buck. nibwo naje guhura na Buck amagambo aya He was a dog like no other. yari imbwa idatenga izindi Spoiled. yarangizaga sohoka Buck kwina Buck Suffered. ndetse iyo mbwa yarababaye cyane pe bayita Buck ejo bundi napfushije imbwa yanjye yapfuye nijoro Not be broken. gusa ntabwo yari yambwa icika intege oya wapi I don't know where you came from or where you are now. ariko ubu nzi ahantu uri wambwe marishazi Place on the earth. urakaza neza ahantu hanyuma kuri Have izo a minute. iyi mbwa tube tuyiretse we Look like he's ever seen snow. gusa nk'aho aribwo bwa mbere ibonye amasimbi aya About an adventure ese waretse tukavumbura beyond all maps. tukarenga izi karita zose njye nawe paka tukigenda You and I? njye nawe Where no one's ever been before. aho abantu bose batigeze bagera See what's out there. tujya kureba ngo ni igiki kiriyo hakuno ni inkuru y'imbwa yitwa Buck niyo tugiye kureba filime yasohotse impamvu ngo z'iyi filime ejo napfushije imbwa yanjye ubu mfite agahinda nyine tu I never saw him believe in anything. uriya musaza sinigeze mubona agira ikintu yizereramo Buck nkuko akwizeramo He wabwa believes in you. nkuko akwizereramo pe amagambo aya Buck hakuno iyoboye icyo bita Swedi ibona umusozi urarimbutse kata ku ruhande niyo iyoboye agatsiko icyo bita Buck Say, Buck. urabivuga iki Buck aya hakuno Buck icize ibusamo hey rebe shewe uretse wowe Adventure of a lifetime. tujya kuvumbura by'ubuzima bwose Buck the call of the world filime irahari anytime Leaving for 2 days. umaze iminsi ibiri utsinzire Buck My bed. mu buriri bwanjye ni murya sine nabonye